Itangazo, mu kanya hari inama y'abanyonzi, inama ya koperative y'imyumbati y'abanyonzi. Isaki. Itangazo. You think say they wise? Koperative y'abanyonzi iraba saa 8. Buri munyonzi ategetswe kuzana n'umugenzi wiwe. You are a bad boy. Karere ka Gicumbi n'abashaka kuza mu Uganda mu nama ya koperative rwatanye imyuga bose turajya mu Uganda muri koperative y'abanyonzi. Baturage, abaturage, abaturage n'abanyonzi, gahunda ni ukurya imyumbati, ni ukurya kunuze. But it just dey play. Banyonzi, banyonzi, muraza harimo n'amafaranga, harazamo n'agafaranga kenshi muri koperative, turaza kurya n'imyumbati. Nagonzaguye nabyo gukinyira ya ngakurya ngakurya ye. Turajya muri koperative ndawumaze, ndawumaze, ndayirangije. Ubona utinyuka ugashyiraho mugenzi we wakoze uyu muntu bo bo, genda hariya hepfo, genda hariya hepfo. Iyo ubona utinyuka ukajya ugaheka umugenzi ari ku munsi w'inama, uba wibaza. Naho nari nabyumvishe, perezida. Utinyuka ugafata igare rimeze gutya riri ku kagashaje karimo karata amapiyesi mu nzira, nta n'isoni mu akaba perezida b'iyi minsi muri irata ubu se woresha nk'igituzi kiri munsi y'umugina perezida igare kubera iki? Ariko ubundi uzi icyo ashinzwe sha? Mufate, mufate iryo gare, mufate iryo gare mu nama vuba wanjye, mu nama musanze mu nama, igare uzaritora waje mu nama. Kajyane hariya ako kagare. Ubona utinyuka ukajya kunyonga ari umunsi w'inama, wawe wibaza iki wowe? Igihe kintu nibaza nuko uyu munsi ari kuwa kane, munsi w'inama, kandi nta nubwo binakureba. Kutaje mu nama, kutaje mu nama. Nta kibazo arideni ngufitiye. Nta deni ufite ahubwo njyewe. Gusa nigenda kubera. Eliase. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. Abayobozi nasigo abana nyweye bo. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Akaba abanyonzi b'iki gihe, reba nk'iki ipantaro wambaye, reba nk'iki gikweto. Umugenzi wawe ni uwambaye icyo gikweto n'akagare kabuze. Ni umunyuzi ubona ufata ikigirigi ukakijyana mu muhanda ubumvira ari igare, urabona iri ngiri atari igare, cyakoze usa nk'igare ryawe. Neza cyane. Uri wabaye nk'uko akanyamasyo ntiwishinga wagira ngo mwandikire 5 aragusubije nabi, mwandikire 5 cyatukwirukana nawe. Afite akanwa kameze nk'ak'indoyi, akanwa ke kameze nk'ak'indoyi. 5 nuko mugire mu mwandikire. Ntabwo waba wumvise umuntu wese. Rero Ndebera rwose, ndebera, ndebera, ndebera. Oya ngo ndebera. Oya kuyego. Ujya kuri kijya mu muhanda nagende hariya. Oya, mwitonde, mwitonde, muhagarike ngo njyewe mbaze mwibare. Va ku igare. Iyo ubona utinyuka ugafata ikigirigi ukakijyana mu muhanda bavuga kunyonga, noneho n'abana b'imyaka 7 bakajya kunyonga, ufite imyaka ingahe? Indangamuntu hejuru. Sigare n'uwo ngore. Ukwiye kujya kwiga, ukwiye kujya kwiga. Reka mujyane. Yabyanditse 5 wowe. Genda hariya wowe. Kajyane, kajyane. Rebe, rebe, uheruka kwiyogoshesha ryari? Wasaruka kwiyogoshesha ryari? Bitanu byo ariko twakorwa n'udutade n'igiye kubonekera kandi imboneka y'imwe bikaba ari bike, ubona ubonaga mu nzira sha. Urara mu makamba. Jya kungura isabune. Wewe n'umugenzi wawe nina umucumi nshaka amugera. Uramutwara, uramutwara n'uwawe n'uwawe ako mugabo kurwana abayobozi, kurwana abayobozi. I want problems always. This man. Abayobozi n'abaturage mwe, utu tuyobozi ni uducucu. Kwizera n'uwo mugenzi wa hepfo, haguruka. Nibona Kwizera utinyuka ugaheka umugenzi wasinze, wanyweye zaki, ibintu natazi, imbutabuta, agatinyuka agakuta imoto. Uzi icyo wandikisha? Tuzi amafaranga igura. Nasonesha ubugabo bugufi nibwo bwirata. Nawe nyumvira ngo aravumvura. Andika Kwizera amande y'1000. Yandikeho vuba vuba, yandike. Kwizera, nta n'isoni wowe agatinyuka mumwandikira amande y'10,000. Have uyabaza ibyo bavuga ni ukuri, ntabwo nahindi nkoresha n'igitubi. Ntwari n'umugenzi wawe, haguruka. Iyo mfata abayobozi ukarikura bakubita buri muntu wese ubonye umukubita re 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 re, uzi umunwa wanjye wahengamye nishimye. Ubu se nigera ababwira ngo mpagarare mu muhanda mu gihe cyose tutari tuzi ko iyi nama yabaye, ntabwo rwongeye kuduhagarara. Bane karamu. Muyobozi, muyobozi. Ni 10,000. Mfite ikibazo. Yego. Uru rushatse muri zugu mu kuzimu. 10,000 ntwari byamugiyeho. Nawe mumwandikire umusoro, umwanda leta irawanga. Mwandikire, namwandikiye 10,000. 10,000 bigomba kujyamo. Nk'aba biteretseho metero uzamuke nk'abandi. Wowe n'umugenzi wawe muhaguruke vuba vuba, haguruka. Ndizi n'iki n'ikinzi akureba uyu mwana, reba iyi nkweto, oya reba, zana hano bakurebe wowe, reba iyi nkweto n'izi nzara utazuye nayikuremo, reba reba Have muyaba, have, akira mwe, akira mwa, akira mwa, akira mwa, akira. Akira. Aho natora umuti utatora nkumva nta natora kandi uyu bari mupira, uyu mupira ni uw'abakire, uyu mwanda ntawo dukeneye mu nama. Nta mukene wambara uyu mupira, nta mukene wambara umukire wambara umupira umeze reba reba mwandikire 5, 5 mwandikire Ni 5. Mwandikire 5, 5 urabitanga. Harebe bafite amaki yaragakondaga akingabo. Ariko wakazamo. Have ndi umuhwe. Waje wanywa inzoga. Have ndi umuhwe. Waje wanywa inzoga, wagira ngo ni ishuri rwanjye ni Nawe ukunde bayobozi. Baza cyangwa ifara kinini kimukiye mu kanwa kawe. Ujye yankuye iryinyo. N'izi nzoga. Yankuye iryinyo. Amaramo yose uratuka abayobozi. Ejo kuwa gatanu mubwire bagenzi banyu niba azi ko atagiye mu nama, buri muntu twamwandikiye amande y'uko muhaguruka ubundi dusoza inama. Buri muntu twamwandikiye amande y'amakosa yagiye akora. Dore uyu mugenzi nta n'igiceri twari kumuca asa kwiha ikigofero nk'icy'abajuru, uri n'umujura wareka wasenze. Hano umuntu aragukoma wowe. Intambara yarangiye. Intambara yarangiye. Intambara yarangiye. None soze inama irangire dutahe. Wowe ndabona umugore wawe yabuze n'ibyo kurya, ibyo kunyongera agapuraka nijoro, ariko atari mu kwa 11. Noneho uburyo bimeze, utonde. Muyobozi, irangiza inama. Yarangiye. Buri muntu yagiye acibwa amande y'ikosa yakoze. Ubwo ejo tuzafatira mu ntuzi arimo atagiye mu nama uyu munsi, nta mande y'amafaranga dushaka rero yose. Mwumva mwa bayobozi, ejo tugomba kubyukira mu muhanda saa 11. Byagufasha. Inama tukayikora, ugenda uhitura n'abandi bashaka se ntibazanyonga, unasabwa no kwitwara. Nabeshya abavandi, akira, akira rwose, muri abagabo. Nibyo dukomere cyane. Mubwire na bagenzi banyu rero.